Rwanda ruzira umwaga. Biriwe nawe ni amahoro, ni amahoro cyane. Urugendo rwo guhura na Bwiza rero, ndavuga ko rusa n'urutangaje, kuko twahuye nk'abandi bana benshi muhurira mu bigo by'amashuri, ariko hazamo umwihariko. Nari niviriye mu bigo by'abihaye Imana bitoroherwaga no kuba wagirana umubano n'umukobwa cyangwa mwanaganira by'igihe runaka. Ninjira mu kigo rero ndi mu kigero cy'aba bana bagendera kuri gahunda zose ikigo gisaba. Mu mategeko ikigo twigagaho cyasabwaga rero harimo gutebeza. Jyewe nzana narabizobereye, nkajya ntebeza ipantaro nkayigeza mu gatuza. Aza kunyicaza we n'abacuti be babiri, barampangara. Nabonaga bimeze nk'ibinatangaje. Nkabwira Ruma nti: "U Rwanda ruzira umwaga, uzi ko hano mu kigo hari utwana tw'udukobwa tuba tutubwira ko ukwiye kwambara ipantaro neza?" Hari ibyo muri segonderi bita ngo kurasa inyoni cyangwa gufunga umukasi. Ni igihe wambara ipantaro ikarenga urukenyerero ikazamuka hejuru, ku buryo ukurebeye inyuma we abibona ukundi. Icyo gihe rero Bwiza ni umunsi wa mbere namumenye, ndavuga nti: "Ariko ababyeyi barabyara, nk'inda yabyaye umukobwa utinyuka kubwira umuhungu ngo ujye wambara neza." Nyuma rero naje kubona yuko byari birimo ubwana n'imico umuntu wenda aba yaragiye akurana aho nari nturutse. Kuva uwo munsi, Bwiza wigaga inyuma yanjye wampanuye bimwe ngo nigi ryahanura inyoni, umubano wanjye nawe watangiye uwo munsi, kuko na nyuma yaho yagiye anyisanzuraho, akageza kunyibutsa ko wibagiwe ukongera ukayizamura. Nari nabonye byakunze, nuko yampaye ikaze mu kigo, kuko nagiye musangamo duhita tuba inshuti. Ari mu bantu twamenyanye mbere nkigera muri icyo kigo. Bwiza twabaye inshuti ku rwego rw'uko hari ibikorwa twakoranye bituma tumenyekana mu kigo na mbere y'uko wenda twinjira mu buzima bwo hanze. Nari MC, nawe akaba MC. Twahuje kuba MC b'amaspectacle, bino bitaramo biba mu bigo by'amashuri, yewe bikanarenga mu kuba mu bigo by'amashuri byabereye mu kigo cyacu, ahubwo tugakora no kuyobora ibirori byabereye hanze. Nabyinaga mu itorero ry'ikigo ryitwa Inkindi. Bwiza twagiye dusohokana kenshi, haba mu mukino nyirizina cyangwa no gusohoka mwavuye mu kigo mwagiye kurushanwa hanze. Hari ifoto aherutse gushyira hanze, namwe nzamuvunira umuheto. Iriya foto twayifashe twagiye ku Gisenyi, ni imwe mu mafoto twafashe twagiye ku Gisenyi, twagiye kurushanwa. Akagira rero burya umwihariko, ntago n'ubundi birashira, ngira ngo sinzi niba byarashize, ariko n'ubundi mbona bikiriho. Bwiza atesha umutwe, agira ukuntu yajyaga adutesha umutwe n'igihe twahuye n'ibindi bigo, ukabona arashaka kujya imbere, ukagira ngo niwe doyenne w'ikigo kandi ari rubanda rwigendera. Ndibuka twigeze kugera ahantu nk'uko bavuga ngo Nyamirambo, wabanje irandomu ngo indangahano i Nyamirambo, ahasoma nk'uko wasoma mu Cyongereza ayi Nyamirambo. Bwiza uko kubana nawe rero muri ubwo buzima byatworoheraga kuba umuntu wese amwisanzuraho kandi aba inshuti nawe byoroshye. Mpereye wenda kuko mufata Bwiza, mufata nka mushiki wanjye. Hari ibirenga ubucuti, hahandi uvuga ngo ndamutse ngize n'ikibazo umuntu aganiriza umukobwa gusa, ntakiganiriza Bwiza, ari mubo ntakiganiriza. Uko mubona rero, ndahera kuri kimwe cy'uko njye ntiyantunguye yinjiye muri muziki, kuko arabizi ndi muri niba ari nk'abantu 10 ba mbere yaganirije mbere yuko atangira umuziki ndimo, kuko hari n'ibyo twagiye tuganira byifuza ko twajyaho inama, ariko ntabwo namubonagamo kuzahita byirukanka ngo diva wacu yihute uyu munsi aba ari ku rwego ariho. Rero uko mubona uyu munsi byarenze uko namutekerezaga. Hari expectation namubonaga nk'umwana w'umuhanga wujuje ibyangombwa byose bisabwa kugira ngo umuntu aramutse ashyize umutima ku bintu yakora birimo ubuhanzi bibe byamutunga. Uyu munsi murebera mu ishusho ngari, ushobora no kwicara ukavuga ushize amanga ko ubuhanzi nyarwanda burahirwa kuba bumufite. Ni umuntu ufite imyihariko umuntu ashobora kubakiraho, ukavuga ngo uramutse umwubakiyeho tuvuge nk'umuziki wasohoka, yahindura umuziki international. Nicyo cya mbere mubonamo. Ikindi cya kabiri, Ntago mba mbona urugo rwe bugufi, aramvunira umuheto. Ntago mba nibaza ko iyo uganira nawe ubona yuko arahuze. Umugabo ati buretse ibyo rero biri nabyo uko mubona ugire n'ingoga.